ntange bibe ya ndirimbo ya Bruce Eronoma zakuryoge ntange koko umuntu w'umugabo w'umukristo umwana wo mu batangi ubu umuntu wabyawe n'ababyeyi babiri umugabo n'umugore umuntu avuye mu misozi miremire umwana w'umukristo umwana w'umutambyi mfite inshuti z'abapasiteri nafashe ntava araho nta cyayoboza araza arirukanwa abantu basaba imbabazi aragaruka abantu bajyana muri za kampani zamamaza bashyiramo arongera kora ibyo yagiye akora kuri ba minisitiri ibyo yagize byose mu. Ingingo ya gatatu. Igaraagaza ubucakura turi baminisitiri yagira ibyo yagize byose mu. Ingingo ya gatatu igaragaza ubucakura tudashobora kwemera no kwihanganira. Buri abantu abona abantu baceceka. Urabona cyari umuntu ari umunyamakuru w'umwana abantu bumva bamunagaho dutero biri abagoregore bakora bakumva ngo baguhabye. Deja ugifata ibintu kabihagoregore kabipostinga mbere yo kipi postinga abagaragaje urwego rwawe. Urafata umuntu nkagoregore ukavuga ngo urumuhanganisha na Rugaju. Abasore bavuga ngo sirika yangu nige yagerageje kugira ibya akinisha yarabibonye. Byarabizi n'utudepression afite aratuzi utwo rero ntitumpabye. Utwo rero n'udutero tw'abana dukozwe nabi turimo imibare mike cyane. Ushobora gufata post ngo umuntu ayirekure mbere ko club yirekura. Uvugaragaje ibyo urimo. Sibyo? Wowe ni gute rugimbana? Wowe uri umunyamakuru nanjye ndi umunyamakuru. Wowe ni gute nasora ikintu cya Rayon Sport taragisohora? Nago biba. Explain to me ukuntu njewe na disclosing ikintu kiri internal muri Rayon Sport. Rayon Sport tarayakiribizinga. Izo atake rero impamvu ubona mu bantu bose babivuzeho bamanutse akabati tugomba kuvuga kuri Rugaju. They know me well. I've stand ku kintu cyitwa nkimurenganye Ngabo. Babonye ko Ngabo yabarasheho nibyo bamuvuzeho bazi mu gushaka kubihisha kubimaska. Abare kuri tangazo ryo ko bashimira Ngabo bahita banarekura na biriya kugira ngo bijyanirane. Urumva kuko mfite izina rinini birahita bitumbagira bizamuke bimira ibyo bindi none kibe nk'impamvu uzi ikintu bo nkoreye muri RMC ubu nkirininze ubunyemereye kukuvuga kuko wamvuzeho ngomba kwisobanura ku kazi kanjye ubu nkiranutse ubu kiranutse cyane ubu mpaye impamvu yo kwidefana ko narabiteguje deja kuko wajyatatse ubu size position y'akazi kanjye mu buryo buri safe kuko wambanje. You can't treat people like fools. Iteka ababiri inyuma turabazi nta kintu dufite gutinya ikintu icyo ari cyo cyose turakivuga uko kiri none kibyimbye kize kimeneke. Uzi impamvu tudashobora kubiresista? Buriya ushobora kureka abantu bagakora amaguye zabo mu nyungu zabo bwite. Ariko iyo bijemo person attack n'amadepression y'abagoregore ukumva ko wayagenderaho ubereka yuko ntari muri iyo kategori yuko ushobora kugiriraho ntabwo bikunda kuko abareyo bazi ukuri n'umuntu wese uzi ubwenge ari kubyumva ibyo ndi gusobanura. Nta logique nimwe iriho yumvikana. I will disclose everything. Kugera bwa kabiri hava icyabaye mfungwa ibyo yanditse mwarabibonye yarazi ko nzahiramo ndagaruka arakomeza ndihanangiriza ndasaba ndavuga please stop. Numa w'abantu bakorana ndababwira sinshaka ibyo bintu urumva. So aho kuno rero umuntu agenda ukabona yakabije rimwe ukaba wamusubiza kugira ngo tuze akogoregoresha ni nk'umubu nyine. Goregore ni umuntu nafashe ntava araho nta cyayoboza araza arirukanwa abantu basaba imbabazi aragaruka abantu bajyana muri za kampani zamamaza bashyiramo arongera kora ibyo yagiye akora kuri ba minisitiri yagira ibyo yagize byose mu.
muri biriya nyine bituma mwita gore biriya byo byabo by'inyuma babamo bakoresha inyuma bakora ibyo bakora nyine byose nuko n'uwo gore naso nta ariko mwagiye mureka murashaka ko ntanga mwaretse koko nange koko nange bibe ya ndirimbo ya Bruce nange koko umuntu w'umugabo w'umukristo umwana wo mu batambyi ubu umuntu wabyawe n'ababyeyi babiri umugabo n'umugore umuntu avuye mu misozi miremire umwana w'umukristo umwana w'umutambyi mfite inshuti z'abapasiteri mfite inshuti z'abakristo mfite umuryango ubu koko murumva kugira ngo ngire ubushuti n'umuntu nayizaye birasaba yuko ngomba kumwemerera amahano oya nukuri nyabuna mujye mumenya yuko turi n'abakristo nukuri kw'Imana ibyo ntemera ntago byatuma umuntu nyine nyitunira ngo mbimwemerere ako nyine nge nananga gasuzuguro nukuri nanga gasuzuguro iyo umuntu amenyereye ntago bikunda ntago mbikunda buriya nge naramwihanganire ariko nakomeza Imana imuhe umugisha kana kuri social media zose ko abayobozi bari mu kazi mageze umunyamakuru utandukanye n'uwo navugaga muto gato muri level ariko ukorana na wa wundi navugaga ambwira ijambo nzarinda mfa ntamubabariye uzarinda upfuta mubabariye ntabwo nzamubabarira iryo jambo ni ijambo ryambabaje nagendanye na ngenda umuntu ubwira ijambo nkababara nkaceceka murabizi mwese nge ntabwo nzi gutomboka ngo duserere ko dutombotse tugaserera wankubita ukanyica giye sinjye kurwana nta ntege ngira pe iyo umbwiye ijambo rikambabaza I walk away niko nimereye ndisetsa ukagira ngo nta kibazo ariko ijambo ndarijyana umunyamakuru kuko hari yaje ubuyobozi bushya yavuze ijambo rivuga ngo aba bantu ni babandi bo mu ngamba z'ubwirinzi avugage ngo ameze nka ex-far ngo ameze I will disclose everything kugera bwa kabiri hava icyabaye